Ndaguzi ko inga yacu yenda kubyara. None se ugira ngo mbikore iki? Yumva kandi. Ugeze izi saha ku myaka 15 utarihakana n'indi ibiri. 15 singira umwana na mama, narindi kumanga nzubize ku bubere nuko yabyanze. Muri makuru kunjishikariza gusambana. Ngaho byerekana. Agakogi warukaze. Agakogi warukaze. Iwanyu ndagomwe bw'ibigori biri kumera. Kumera byarameze. None wazambwira ngaza uguha umubyizi ngakubagarira. Nta mibyizi yawe nshaka. Ko reka nuko mbe nshaka kukubwira. Nanjye nywaga igikoma. Uri kunshakira iki? Nyine mba ndiguhera ngo unyigishe gutereta, ni imbabazi. Ikiganiro ngana nawe ubwanwa bungana guce. Unyigishe. Ako si akazi kanjye, akazi kanjye do nakubwira ngo ujye uragira ibyo gukora ndagushaka. Oya. Umuntu ungana nawe uri kubibaza mu magambo, ariko twebwe wabonye tubikoresha ibikorwa. You will move out of this house. Njyewe yigira umusore, abakobwa bari baranzariye bose b'igihugu, wagera hano nguwo. Abakobwa bagusariye. Wagera hariya nguwo. Abakobwa babaga barabirukanye mu gihugu. Njye nari ndenze. Abakobwa bazima. Ariko ndarebaga nti niba uri umuhungu, niba uri igisimba, niba uri igiti, ariko nanone n'igisimba nacyo ubu ngubu kiba gifite abana, kiba cyarabyaye. Ese bari kumeze. None wowe ukaza nkubwire, ugeze izi saha ku myaka 15 utarihakana n'indi ibiri. 15 singira umwana na mama, narindi kumanga nzubize ku bubere nuko yabyanze. Njyewe kaze nkubwire, uruzi yuko ihene mwafukiye rimwe yarangije gucura kera. Oh my God. None weho Ihene. Nta n'umwana n'umwe ufite, nta n'inda ngirindwi zo ufite hanze. Muri makuru kunjishikariza gusambana. Ntabwo aribyo ngubwiye. Ariko mumaze ngo kwihakana ngina ngingahe? Ngitatu. Mu rusengero pasiteri ndavugaga ngo ntituzakora icyaha. He, njye nubahaga pasiteri, njye ndarega nda n'umugore we nzazana Imana itazambana. Urakaze ngubwire. Ndarara nambaye ubusa, wowe wapi wapi uri kunyosha. Kaze ngubwire, njye icyizere nakigutakarije kera. Kubera iki? Kubera ko buriya inama zo tuganiraga zose nzangaga utazumvaga, nta n'ikintu na Ariko kimwe ndazumva. nkubwira. Bamwe ngo ndajya kuvomera mu rugo utuzi, none sinziga ndajya no gutasha ko kiriya gikorwa cyo no wapi uba uri kunyosha ye. Umva aho wapfiriye. Reba None umuntu nka nanjye naho umana. Nyumvira aho wapfiriye, inama zizo tuba turi kuganira nizo ngizo. Mbese ni izihe? Buriya nakomeje kukubwira ngo izi saha izi uba ufite nk'abana batatu bari hanze. Ndajya ndabaha icyo ndafite. Abandi se babahaye? Njye kanze nkubwire, buriya umukobwa wese uzagira tambo, uzagira imashini muri mu buriri. Turi mu buriri. None Ndiyangiye uri kunyosha ye. Warangiza ukamufata akaboko, wamara ukamukora hano. Urumva ndanze pasiteri yabimenya, yabimenya. Nyumvira uburyo wapfa, none se utabimenya gute? Imana yaguhana. Umukobwa wese muzaba murahura uzashira ahita ugenda umukoreho, umufata akaboko, umukore ku rutugu. Ubwo si ubwo ntacyo dupfana, nakwemera. Gusa abakobwa bose mugira icyo mupfana. Oya da. Gusa abakobwa bose mugira icyo Hari uwo mupfana. nakozeho numva ninyayeho. Yewe, ndabyawe ndabyawe. Reka ngwereke. Ubonaga ibintu byose uri kunzuzugura, ahubwo ngenda narenze. Urenze iki? Ubwo bose Ubundi hari ukuntu bavugaga ati wirukanganaga imbwa cyane, ukayimara ubwo bikata ibirindwi kikagusanganira. Yewe, ubu ngubu warabinyeretse, ibyo ntabwo bufite, ubu warabinyeretse. Inyogote mu bindi. Ngaho byerekane. Aka gakogi wari ukazi, ako gakogi. Ngaho byerekane. Wari ukazi, wowe wari ukazi. Njye nikora nanabyemeye hano nanyuze umukobwa nahita namutereta. Hanze mu kanya araje, turareba nutiruka sha. Oyi, umukobwa. Umukobwa nyine. Ah, Imana ishimwe sha, buriya umukobwa naraje sha. Aha si nguwo, aho garagaza umugabo. Sha. Nguwo. Komera, makuru. Meza. Ko nduri kugenda ng'umuntu uvuye muri Kongo n'amaguru ariko. Ariko ntabwo mvuye muri Kongo. None se? Iki? Ndabuze ko inga yacu yenda kubyara. None se ugira ngo mbikore iki? Numva kandi uzaze nyine, uzaze nguha amata. Amata se ni? Amata nakubwiye ngo njye nshaka amata. Iwanyu ndago mwebwe ibigori biri kumera. Bikumera byarameze. None wazambwira ngaza kuguha umubyizi ngakubagarira. Nta mibyizi yawe nshaka. Ariko turabishoboye. Oya da, nose akavura ariko namwe iwanyu kari kugwa. Natwe kari kugwa turi kukabona. None. Natwe kari kuzajya karatoga. Hanyuma. Nyine ariko akantu ko mba nshaka kukubwira. Nyine nanjye nywaga igikoma. Nari nzi ngo ni akantu kazi ngiye kumbwira ko mbere ibyo ngibyo. Ko nanjye nabyubutse ngasanga nkundaga igikoma. Aba ngo iki gihe meze bite? Ubwo urukumva uri umuhungu muzima kubera ko ukunda igikoma. Oya da, ndakubeshe nagukunze. Ehe, wakunze. Genda ukunde mama cyangwa papa bakubyaye, njyewe ureke kunkunda. Njyewe kunkunda dupfana iki? Umva kandi umva ukuntu abantu mudaherezaga umuntu agaciro, ibintu byose ndiboronjetse, ndiboronjoka, ndiboronjoka, ndiboronjoka. Ariko se umuntu nkawe umeze nkawe yakundana n'umuntu umeze nkanjye? Umuntu w'igikoma njye sinakundana n'umuntu w'igikoma. Uzakundana n'unywaga akanyanga nawe n'ubwo umanuka. Uwo niwe mba nshaka. N'ubu ushaka. Ubwo amagambo yose ubwo ndayafashe yose, ndayatereka, ndayatendeka, ndayatendeka. Uvugira Ndi kuvugira ubusa. Uravugira ubusa watsa muremure. Sawa, byimba na boro zawe sha. Ndamaze. Ndamaze. Ndakibaza. Ndazibyimba nyine. Ubundi abahungu bameze ngamwe bose bashobora tukiyahura. Dore ukuntu uri gusa. Ngende mu ngende. Ariko se ubona utari ingende we? Ntabwo watorotse Ndi parike. kubona nza n'ingende noze ko Samura. mbona dusa fotokopi. Njye ariko ntabwo nsa nawe muhumba bari. Oya, ubwo ndi kubona wowe Ntabwo ngiye nsa nawe ureke. Weho uri ingendekazi, nakubonye kare. Dore ukuntu uri gusa nk'ingende. Njyewe Wewe nyine. nza n'ingende. Ndi kubyemera noze Nza n'ingende. ko ndi kubona dusa neza Njye ntabwo fotokopi. nsa nawe urabona nsa nawe. Gakendekazi sha, dore sha. Uracyawa Byimba na boro zawe ubundi. Nazibyimbanye kare. Ukwimya ibishimbo abakurinze imisizi. Ngagenda rero. Nubwo ndi Ubwo nibyo si byo urashaka komera za kumbwira? komeza Ndagiye. izo misizi zawe. Ubundi nawe nakomeza kwasomana nawe. Ese ndi kwasamana nawe ndi imbura. Toma nyira. Gumana boro zawe. Ndubonye ukuntu muvugishije. Akaganda bwawe namba, mbonye ubugabo bwawe, mbonye ubugabo bwawe. Mubwiye buri kimwe cyose cyose cyose. Ai, kurase niko ababwira, niko baterekaga abakobwa. Mve ndi kubyumva byose ibyo uri kuvuga. Ndakubeshe pesha, ndabatinyaga pe, ngiye kujya gushaka ndozi. Ninde se? Njya kwa niyo njuti. Genda ujye gushaka abahungu bazi kwigisha gutereta, ugende nawe wige gutereta. Niyo njuti. Ngaho ugenda rero usimbukireyo. Mwana arabikundaga mana. Naramubaje ngo aribyo n'agafuka k'umuceri watora iki, ngo nibyo yatora. Gusa ahubwo turasubira kamanze mugere. Genda, ninzongera kubona wifashe kuriya nzakwica. Ntabwo wabwira umwana wanjye. Akanjye kumureba. Nyarutsa, nyarutsa. Kamaho. Umve ngo Niyo njuti. umva wewe. Yego, niyo njuti. Winyabiriza ubusa. Uko ibikorwa ndimo kirahangayikishije kandi umenye ko igihe hari amafaranga. Mani nanjye nyumve, nanjye umvashe, nanjye ari akantu nshaka gukora. You will move out of this house. Icyuya. Supposed to hear of this. Uri kunshakira iki? Nyine mva ndikubwira ngo nanjye uri kubona ko cyangiza imyaka 15. Umugabo ungana nawe ushaka iki ngo? Nawe ibaze. Ntabwo mvugana nako ngo unyigishe gutereta nimbabazi. Ikigabo ungana nawe, ubwanwa bungana guca. Unyigishe. Ako si akazi kanjye, akazi kanjye do nakubwira ngo ujye uragira ibyo gukora ngo ndagushaka. Umuntu ungana nawe uri kubibaza mu magambo, ariko twebwe wabonye tubikoresha ibikorwa. Wimaramo amagambo menshi ndasanga yose yiyubura. Uretse kanza mukindagura mwana, akazi kanjye ndo kari karangira, dusubire nayo ikindi gihe. None se Mbwira ku rugo, ndavuze ngo mbwira ku rugo. Ìṣirò ọmọ Buhari nítorí Ọlọ́run. Ibi ni ibintu nawe dore yanze kunyigisha uko wontanze wagira ngo nari gusambana, ariko ndaco wasanga ku isi hariho n'abandi batumeze kimwe benshi batumeze kimwe ndabona. Yego, umva, buretse mwageze kwa murokora mbudukingiriza ubu umeze neza, ndaje. Buretse kuva aho mwa yeee, reka mbereze n'udukingirizo twa turuwasa ndahita nza. Yeee, buretse mwa ndaje, sawa. You will move out of this house. Abandi bana bari kujya no kugura ubukingizo ngo bajye kwiyubika mu bandi. Alaikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.